umuco nyarwanda wagiye ugaragaza umugore nk'umunyantegenye maze akaba yatsinda ngufi mu kinyarwanda bavuga ko ari icibgaho urukomo uko gushyira hasi umugore byagendanaga no kwimika umugabo akumva ko ari we shingiro ry'umuryango ndetse ko atabayeho nta kimuryango wageraho maze umugore akandamizwa ahezwa mu gikari abo kubyara no kurera ndetse bikamuviramo ihohoterwa rishingiye ku gitsina baturuvuza umugore ruvuga umuhoro abandi bakikiriza bati nta nkoko kazibika isaki hari n'iyindi migani myinshi yacibwaga n'abanyarwanda igaragaza ko nta jambo rizima cyangwa igitekerezo abagore bagira umugore agakubitwa umugore agahezwa ku mutungo nawe ugasanga ihohoterwa rifashe nk'ubuzima busanzwe nyine barihanganaga bamara kwihanganima byamara gukurenga kubona ko bimaze gukurenga kujya kugisha inama ubuyobozi bukwegereye nimba mvutse ni aka karima ntikagurishwa ashaka kugira ngo ugurishe akaranyirukankana n'icyuma nkarara mu baturage n'abaturage barabizi nkuraga mu manza akariko koza aka kantwara isuka kantwara akavomesha mvomesha akantwara n'icyo n'isafura ntekamo byose akikura akajyana akagurisha ubwo ngubwo simbe nagira akantu mu rugo simbe nagira agatungo ntunze byose akajyana kandi ubona dufitanye abana yakagombye kumfasha ko twababyaranye iri hohoterwa ntiryasize akarere ka Nyaruguru ko mu majyepfo y'u Rwanda gusa nyuma yo kubona ko mu karere ka Nyaruguru hari ibyo bibazo by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina HPA Health Poverty Action kubona aribonye isanganywe mu guhangana n'ibibazo byugarije umuryango yafashe iya mbere imaze itangiza umushinga RSGBV Responding to Sexual Gender-Based Violence ugamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina RSGBV yatangiye gukora ku mugaragaro tariki ya 15 z'ukwa 8/12 iza gukora mu karere ka Nyaruguru mu rwego rwo guhangana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ryahagaragaraga imyaka 3 yashize RSGBV ibonye izuba ubicyuye igihe gusa ubudasa mu mirenge 7 yakoreragamo n'akarere ka Nyaruguru muri rusange burigaragaza ibikorwa ntangere kandi bivuga biranguruye nibyo bigaragara ku bagenerwa bikorwa ba RSGBV mu karere ka Nyaruguru mu kugira ko afite ibibazo by'ihohoterwa ku bwinshi kandi vuba RSGBV yatoranyijwe abazwi nka focal point bahugurwa ku kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina no ku burenganzira ku mutungo nka bimwe mu bibazo byagaragaraga byugarije abaturage b'akarere ka Nyaruguru bikanatera ihohoterwa rishingiye ku gitsina aba focal point nyuma yo kugira ubumenyi bw'ibanze bafasha mu kumenyekanisha abahuye n'ihohoterwa bakabagira inama bitewe n'ubwoko bw'ihohoterwa bahuye nabwo mbere na mbere kugira ngo tugire ubumenyi bwo kugira ngo dufashe nk'abantu batabanye neza haba ahantu habaye ihohoterwa twabifashijwemo n'umushinga wa HPA noneho uraduhugura tubwira amoko y'ihohotera ubwo noneho natwe turabizingatira aho tumariye kuyamenyera rero twumva ko ari ngombwa kujya natwe iwacu mu miryango duturanye dutuyemo noneho kugira ngo natwe tubigishe ibyo natwe twigishijwe tubandika muri iki gitabo twe tugaragaza yenda ikibazo bafitanye cy'ihohoterwa cy'amakimbirane bagirana twamara kubandika muri iki gitabo amazina yabo bombi n'ikibazo bafitanye cyaricyo twarangiza tugashyiraho tukabasaba ko ubwabo bakwifatira umwanzuro ntabwo hari amazina hano umwanzuro bagiye bahana bitewe n'ikibazo bari bafitanye kandi nyuma turakomeza tukabasura tukabareba yuko tukabakurikirana tukareba ko cya kibazo bari bafite nyirizina cyakemutse mu guhangana n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina kandi RSGBV yahuguye n'abafite aho bahuriye n'ihohoterwa bose mu rwego rwo kunga ubumwe mu guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina aha komite zo kurwanya ihohoterwa abunzi polisi n'amatsinda y'abagore barahuguwe maze bafatanya na RSGBV mu kurandura ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu karere ka Nyaruguru yarampohoteraga ngo dukure imibonano mitsina ubwo rero akampohotera njyewe ntabwo dushobora kubikora wampohoteye nta kintu wamureye nta na gito waje wanyweye wasinze wagize ute nta kintu nariye n'abana baraburaye ubwo rero akandaza no ku gasozi yanyweye yasinze yagize ate ubu yabara twigishije atugira inama ubu ni amahoro pe
ubu ntago byoje gusubira umugabo arafasha ibyo mu rugo agahaha akagaba akandika abana ubu nta kibazo nta kibazo muri club irwanye n'umuntu no nanasinze mbeze byose ngo nkaza mbikora ni ndanyanga nti yadeze uko ibintu no mugore no tujeri twije ubwo nyine nkagenda mvanga mu nawe gasohoka hanze ko yababaranyije we ahantu hose ariko aho maze kugera muri karabu ya hashiteya ibintu byose ubu musigaye mbitwara uko mbona bigenda mu bwonko bwanjye neza ubu uyu munsi umuntu asuye mu rugo namuhamya by'uko mpagaze neza umutekano umeze neza n'iyi nzu yanjye ubonanga aha yaranyagirwaga nta muntu nari kubwira ngo ngaho wicara hano muri salle abanyuma yo kurisohokamo babumbwiye mu makarab yo kurwanya ihohoterwa maze baba umusemburo w'impinduka nziza mu duce batuyemo aya makarab yifashishije amakinamico imbyino n'indirimbo mu gusakaza ubutumwa bwo kurwanya ihohoterwa no guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina ubu mu karere ka Nyaruguru habarizwa karab 10 kandi zimaze kugira uruhare rufatika mu kurandura ihohoterwa ndagukarabye nyine nta samune waguze ihanga aya maze ko adashyushyera mugabo yari yashyushye nuko batinze kuza aya mazi ntashyushye yatanga uhanagure yari yashyushye nuko uri mugabo urundi rukwete kutarukuramo urundi rukwete se mugabo ariko nawe bizatumarira iki bizatuma teyo wakato wakigihugu turirwanye ababyeyi turirwanye aba bahuraga n'ihohoterwa kandi bafashije gukora ibimina byo kubitsa no kugurizanya bituma bivana mu bukene kubera gukora imishinga mito mito ibafasha kwiteza imbere ibi byatanze umusaruro kuko abataragiraga amatungo bamaze ko batunze abandi babaye abacuruzi bityo bagira uruhare mu iterambere ry'umuryango wabo umuntu araguza ubundi yarangiza akareba icyacuruzamo atacuruza akagura amatungo cyangwa se atagura amatungo mbese akagura iby'ubuhinzi bwa mbere tugitangira batubwira ati turaza tubaye makeya ntangirira ku mafaranga 2700 hashize iminsi ubwo ndaguza ndishyura nguramo ihene ndongera amaze kwishyura noneho nguza 15 nanone ndongera nyagura ihene ndongera subiriye ndongera ndishyura noneho nguza 20 ukoze ibyaye nyine ngenda ngurisha nishyura aya matsinda nyine ihene ibyarira amezi 5 ya mezi angahe yashira nkagenda ntanga inyungu ntarayishyura aya mafaranga noneho yamara kubyara nkahita noneho nyabona nkishyurira rimwe rwa nyine nari narakomeje nkagenda buri wa 5 wa 2 mbese 5 bikabyara nk'10 ya yandi mbese amwe nkayajyana n'ahari hefo muri sako nkayareka ikiramo ayo nungutse ubwo rero bukeye mbona niho kugira ngo nkomeze ngo nigure nikorere gusa ntagize itungo nguzemo rero iyi ngiyi kuri 21 iyi ngiyi none iyi nayo nayiguze 15 ejo bundi nayo ubaze kongera kubona ayandi mafaranga muri sako ejo bundi nakuyemo harimo ibintu nyakuramo kubera turi kubakisha none uri gutwaza amabuye n'ubungubu ndavuga ati nk'ubungubu nagujije 10,000 kabiri nitujya kwizigama nzabyishyura henda nongere nguze nka 15 nongere ngende ngura ikindi nacyo mbona kimfashije cyane zimbere kandi ndakodesha n'imirimo yo guhinga nk'ubu hari amafaranga 15 byo gukodesha umurima aho nkinga nayo mbayeho nabi kubera ko naburaga ahantu muri sabune nubwo dutera induru n'umugabo musaba ikintu rimwe na rimwe nkumva ko akinyimye yenda nawe ntacyo afite ariko ubungerageza kugera inange icyo mufasha batoraga abantu babiri b'abagore mu kagari batwereza mu mahugurwa tujya mu mahugurwa mu mahugurwa y'umushinga witwa hashipeya baduhugurira ihuye badushishikariza kuza gushinga amatsinda batubwira cyane ko dushaka abantu bahohotewe abagore batanywa abana abakobwa babyariwe iwabo n'abagore baharizwe
umwitsina navanyemo amatungo imanike gaje navanyemo ibikoresho n'amasaka narikopesha gusigaye nigurira ngura nibitoki ngapima urwagwa nkanarangura nabaguzi nibitoki nabo ngapima urwagwa umaze kugera mu itsinda naguzemo inka ubirose kimasa nayiragisha umuntu fite n'igishoro nkoresha abana banye ntibaburikaye ntibaburikaye mu kandi bagasa neza ntibagira ikibazo cy'imirire bamwe mu bahura nihohoterwa rimwe na rimwe biba ngombwa ko bajyanwa kuvurwa ibi rero byatumye RSGBV ifatanya n'ibigo nderabuzima mu kurwanya ihohoterwa maze ihugura abaganga n'abashyizwe barurisha mibare ku bigo nderabuzima 8 byo mu mirenge ikoreramo ndetse n'ibitaro bya Munini ibi byafashe cyane mu kumenya bahohotewe bagannye ibitaro ndetse n'ibigo nderabuzima nuko ufasha buboneye Umunyarwanda yaragize ati igiti kigurwa kikiri gito RSGBV nayo yahisemo kumenyereza abana inzira yo kurwanya ihohoterwa bakiri bato kugira ngo bazasaze batarayivamo aha yakoranye n'ibigo by'amashuri 35 bishinga za club z'abanyeshuri zo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina bikimakaza n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu gutanga ubufasha kubahohotewe RSGBV ku bufatanye n'akarere ka Nyaruguru hubatswe Safe Home mu murenge wa Nyagisozi iyi Safe Home irimo icyumba gitangirwamo ubufasha kubahohotewe ariko hakabamo n'ibyumba byagenewe abacumbikirwa mu rwego rwo kwirinda ko hasibanga mu bimenyetso iyi santere ni santere yo gukora iki ni santere yo gufasha umuntu wahuye n'ihohoterwa uwo ari we wese yaba umugore cyangwa se umugabo ubujyanama umuntu waje ayigana afite ikibazo cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina akaberamo kuyobora uwahohotewe ku nzego zigomba kumuha ubufasha bukwiye kandi ku gihe muri ya gahunda yo kugira ngo ibimenyetso bitazazimangatana uwamuhohoteye akabura iyi nzu iyi santere ikaba ifite n'amacumbi yagenewe umuntu kuko bigaragaye ko afite ikibazo cyo kuba yakurikiranwa n'uwamuhohoteye muri gahunda yo kugira ngo ibimenyetso bishobora kumufata bivanwe abatari bacyamaze kuganira Safe Home kandi bemeza ko bahawe ubufasha buboneye aje kwifanga ushaka ubufasha kuko nari nayoberanwa n'umugabo nyine ngo bangire bantandukanye n'umugabo njya kubaza bwa mbere nyine nagiye mu buyobozi mu nkuriye bwa mbere bwo hasi maze kubujyamo kungira inama yuko nagomba kuza hano bakangira inama yo kujya kuntandukanye n'umugabo nyakiriye neza ikibazo cyanjye cyaratambutse ntegereje igisubizo cyacyo bazanyoherereza nange rero nkaba hari nk'abagenzi bangi bakunda ku hano bagiriye inama ukuntu babafasha nahabaye icyumweru hano baranyakiriye cyane bamaga ibyo kugira bamubona aho ndara naho ndara nibyo niyorosa za matara ndaraho n'igikoma cyo kunywa mbega nta kibazo nagize Safe Home imaze kwakira abatari bake ibi bigaragaza ko abaturage bahura n'ihohoterwa iyi nzu yababereye igisubizo kuko mbere hari nubwo batamenyekanaga kandi byababayeho iki kigo kuva cyatangira kimaze umwaka kimaze gutwakira abantu 238 usanga harimo imibare minini cyane niyo abagore bafite ihohoterwa rishingiye ku mubiri gukubitwa hakabamo undi mubare munini nanone w'abo bagore bafite ikibazo cy'imitungo aho usanga ari nawe twakira bano bantu bano badamu bashyitse neza divorce tubananiranywe n'abagabo harimo bano bagore bakene bafite ibibazo by'ubujyanama nanone bijyanye n'ihohoterwa rino rishingiye ku mitekerereze dukurikije ubona kino kigo gishingwa ibyo byose byaranarenze kuko dufite ayo mazu uko ari 70 mu mirenge 70 turashikoreramo ubundi twakagombye kuba twarakirimo abantu 83 bafite ibibazo by'ihohoterwa ariko noneho iyi nzu ni inzu imwe iri mu murenge umwe dukoreramo ubu tumaze kugera mu bantu 238 ndumva ko byanikubye nk'inshuro zigerenze 6 kuba hari imiryango kibana bitemewe n'amategeko ni kimwe mu byongera ihohoterwa rishingiye ku gitsina RSGBV mu guca burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina yahisemo kwigisha imiryango ibana itarasezeranye maze irasezerana byemewe n'amategeko maze kumva icyo amategeko asaba musubiremo maze kumva icyo amategeko asaba abashakanye nta gahato
ibi ngo bizafasha abasezeranye kugira uburenganzira bungana maze amakimbirana kenshi ashingiye ku mitungo yabaga muri iyi miryango agende nka nyombere urugo ruhije uganisha ku iterambere ry'umuryango biganisha ku mahoro y'umuryango biganisha ku kubaka igihugu duhereye aho dutuye hafi yacu kandi turwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina rishobora kuba mu ngo zacu kwitabira ibikorwa binini binini byateguwe n'akarere cyangwa n'abafatanyabikorwa byagiye bituma RSGBV imenyekanisha cyane ibyo ikora mu kurwanya ihohoterwa ndetse bibera benshi inzira yo kubimenya no kugira uruhare rufatika mu kurwanya ihohoterwa aha twavuga nko kwitabira imurikabikorwa ry'akarere ndetse n'inama zihuza abafatanyabikorwa mu rwego rw'akarere kugira ngo ibikorwa bya RSGBV bizakomeze gushinga imizi yewe naho izabitagihari RSGBV yahisemo gukorana na bya hafi n'inama y'igihugu y'abagore ibi bizafasha mu gukumira no guca ihohoterwa rishingiye ku gitsina burundu gahunda tubafitiye nk'uko mwabyumvise tugaragaza imihigo twagezeho niyo duteganya turashaka gufasha amatsinda kuko bari bose abenshi bashoboka bari mu matsinda turashaka kubasanga muri amatsinda arimo tukabafasha bakazamuka bakajya mu makoperative iyo turi kubafasha nibwo tushaka n'abantu babahugura muri gahunda zitandukanye mu mishinga itandukanye abakonye na RSGBV bemeza ko babonye imbaraga zikomeye zizafasha mu guhangana n'ihohoterwa aho batuye mu kubwaho bizeye gukomezaho RSGBV yarigeze imibare yaragabanutse abantu kubera ko dutanga ibiganiro no mu nama n'abagize ibibazo bagerageza kubikemura mu bwumvikane ko tubashishikariza cyane kubana mu bworoherane ntago navuga yenda ngo bagome hano iwacu gusa hano iwacu byaroroshye nubwo bitakemutse ijana ku ijana iyi myumvire twe tugezeho turifuza yuko bakwimuka yenda bakajya n'ahandi bagasiga natwe dukora kubera ko ubwo twaba dusigaye mu mwanya wabo nta kibazo intambwe yatewe irashimishije kandi abagize ubumenyi ni benshi kubyo nta gushidikanya ko ihohoterwa rizakomeza kugabanuka umunsi ku wundi mu bigaragara twebwe n'ubuyobozi bw'akarere cyo twakomeza gukurikirana ni ibi navuga by'ibikorwa bigaragara bifatika nk'aya ma club twakomeza kuyakurikirana ko akomeza gukora ni ibi bikorwa bijyanye na n'izi nzu za safe home ariko igikomeye numva gikomeye tugomba no kwishimira ni bwa butumwa niyami bizahindura matwara ku myitwarire ku mitekerereze isigaye aho mwanyuze no mu myaka 10 cyangwa 15 ndetse no mu myaka 30 numva rero igikomeye ari iyi mbuto yabibwe imyaka 3 irashize nta shiti kugira kigamijwe hashyirwaho RSGBV cyagezweho nk'uko umusaruro ugaragara buri wese gusa intambwe iracyari ndende ariko umusingi mwiza waraciwe kandi utanga icyizere cyo kurandura burundu ihohoterwa rishingiye ku gitsina